Reka twongere tubasuhuze abakunzi ba Sibi Entertainment, reka twongere tubasuhuze ndetse tubifuriza weekend nziza. Angira ngo weekend ya abantu bayitangiye ejo yatangiye kugenda baryohera, ndetse hari n'abantu babagiye bari muri weekend baba batakoze uyu munsi ndetse baba batazakora n'umunsi w'ejo. Reka dukomeze tubifurize kuryoherwa na weekend nziza, reka dukomeze tubifurize kuryoherwa ndetse n'iki gicamunsi. Angira ngo duhita twanzika rero, reka turebere hamwe update zirimo ziragenda zivugwa muri ino minsi nako muri ana masaha. Ariko mbere yuko dukomeza na update, reka nkwibutse gukora like ndetse na share, reka nkwibutse gukora comment kugira ngo niba hari inkuru waba wabonye ube wayitugezaho, cyangwa se niba hari icyo wifuza twahindura muri kino kiganiro ukaba watubwira igitekerezo icyo ari cyo cyose, ndetse n'ikindi kintu wifuza kuko watugezaho yaba ari amakuru cyaba ari icyo cyose, ubwo wanyura muri comment ukaba watubwira. Ndetse ikindi kintu nakongera ntabura gukubwira ni ugukora like ndetse ugakora na kuri ya nzogera kugira ngo ikiganiro kizajye kigeraho, ujye uhita ubona notification yacu. Ikindi kandi ntabura kongera kukwibutsa nuko muri Sibi Entertainment dukora ibijyanye no gufotora, turafotora amafoto meza, dukora ibijyanye na video, dukora video nziza cyane. Waba ufite ubukwe cyangwa se event yero yose wagana Sibi Entertainment, tukaba twagukorera ibintu byiza. Ku muntu ukeneye sonorization, haba ari mu bukwe, haba ari ahantu hariho hose, muri concert, ahantu hose wakenera sonorization, andikira izo nimero ziri munsi. Sibi Entertainment hasigaye tugukorera ibintu byiza, tugukorera ibintu biryoshye. Ahasigaye utazahura na ba bantu bagushuka ugasanga bagukoreye ibintu bitameze neza. Reka dukomeze rero, twari turimo turareba update inkuru, ngira ngo inkuru iri imbere y'izindi zose ni inkuru ya Kenny Solo urimo watangaje yuko agiye kwibaruka. Kenny Solo rero nyuma y'amezi ane asezeranye arimo aratangaza kuko agiye kwibaruka, nako agiye kwibaruka umwana. Ibinyamakuru byinshi bikaba byagiye binyuraho bimubwira, cyangwa se abantu benshi bakaba bagiye bandika muri komenti bamwifuriza urugo rwiza, bamwifuriza umuryango mwiza, kuko urumva uwo ni umuryango uba ugiye kugenda, akaba ari umuntu mushya ugiye kuza mu muryango wabo, kugira ngo abantu bakomeje kumwifuriza ibintu byiza. Ibyo ngibyo akaba ari byo birimo biragenda bivugwa. Akadukomereze ku nkuru ya Junior Giti yavuze kuko Junior Giti rero akaba yavuze ati agiye kuzana undi muhanzi mushyashya muri lebo yiwe. Iyo lebo yingira ngo murabizi kuko Junior Giti ni umusobanuzi wa filime, ndetse akaba ari manager cyangwa se akaba ari we muntu ufite Chris Easy mu nshingano ze mu bijyanye n'umuziki. Rero Chris Easy akaba ari umustari twamaze kumenya, akaba yaramaze kumenyekana hano mu Rwanda ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye, akaba agiye afite indirimbo nyinshi cyane ndetse n'amakorabo yakoze meza kandi agiye afite, ubona kuko nyine ari amakorabo afite imibare myinshi. Ngira ngo rero Junior rero yatangaje kuko mu kwezi gukurikiye cyangwa se mu kwezi kuri imbere araba yamaze kudutangariza umuntu mushyashya agiye kuzana muri lebo yiwe. Ubwo ngubwo turategereje, avuze ko ari umuntu agiye kuzana, ubwo reka twizere kuko nawe azaza ahitinga cyangwa se akora hitting nk'izo Chris Easy arimo aragenda akora. Reka dukomereze kuri ino nkuru rero ya Badrama akaba yatangaje yuko agiye kuzana filime nshyashya. Ngira ngo Badrama dusanzwe tumuzi n'ubundi hano ni umuntu usanzwe, yarasanzwe ari umustari n'ubundi. Ngira ngo Badrama muramuzi ari muri management, ngira ngo murabizi ko yamanaginze umuntu bita Marina, niwe bamaranye igihe umuntu bita Marina n'umuntu bita Quincha, nibo bari abantu bamaze igihe. Hagiye hacamo abandi bantu kwa Badrama nyine, hagiye hacamo abandi bantu abamanaginga ariko ntago bagiye batindamo. Ariko ngira ngo n'ubundi iyo bagiye kumara nka manager cyane cyane abantu bahita bareba Marina ndetse na Quincha. Ntago twakongera kwibagirwa kandi kuko yagiye akora amafilimi agiye atandukanye akanayakinamo. Rero yatangaje kuko n'ubundi agiye kuzana filime yitwa Diana,
iyo filme ikaba igiye ikaba irimo imaze iminsi iri gutunganywa n'umuntu bita Rick Rick, haba mu majwi ndetse haba no mu mashusho, akaba ariwe muntu urimo aragenda atunganya iyo filme. Reka twumve icyo Badrama yatangaje kuri iyo filme ye. Hey guys, ni Badrama again, CEO wa The Man Hub. Ndi hano kugira ngo mbatumire mu birori by'akataraboneka ku itariki 27, ubwo nzaba ndi kurushinga movie yanjye yo muri season ya Badrama Short Movies. Kuri iyi nshuro ngiye kwereka filimi nakoreye ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bikazaba itariki 27 kuri Belele kwa Jasmine. Abantu muri Phoenix, abari Tucson n'abari hehe hose, ndabararitse kugira ngo muzaze twishimane mu kupremieringa iyo movie izabiri busoke uwo munsi uzaba mbere kubona iyo movie. Reka dure kwa gatandatu saa 12 z'umugoroba kuri Belele kwa Jasmine, after party The Man Hub. Thank you guys, I'll see you there. Nyuma yo kumva ayo nkuru ya Badrama, rero reka dusimbukire hanze turebe umuhanzi Diamond icyo yatangaje yuko Wasafi Rikodi burya atari ye wenyine. Umuhanzi Diamond Platinum yatangaje kuko Wasafi Rikodi atari ye wenyine, ayifatanyije n'abandi bantu. Rero inshuro nyinshi yagiye avuga kuko Wasafi ari ye, angira ngo hari Wasafi Media. Iyo tuvuze Wasafi, turi kuvuga Wasafi Media. Wasafi Media niyo irimo studio ya Wasafi Rikodi, ikaba irimo n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, ngira ngo murabizi amaradiyo, amateleviziyo ndetse na social media zose. Ibyo ngibyo bya akaba ari Wasafi Record. Rero akaba yatangarije abanyamakuru bo muri Tanzania, akaba yababwiye kuko Wasafi Record burya atari wenyine, kuko hagiye harimo n'abandi bantu bagiye batandukanye bagenda bafatanya. Rero akaba Diamond yaje akavuga ati, nagiye kenshi mvuga kuko Wasafi ari yanjye, ariko kwari kugira ngo kwari kuyitwikira kugira ngo ize ihite ifata mu buryo bwihuse, ariko nyine yaje gutangaza yuko we mu by'ukuri afitemo 45%. Rero urumva kuko Wasafi Rikodi ntabwo ari umuhanzi Diamond Platinum, ariko n'ubundi ngira ngo murabizi kuko na hano mu Rwanda hari abahanzi benshi bagiye biga bavuga kuko ibitangazamakuru ari ibyabo, nyuma tukayoberwa ukuntu bavuyemo. Rero ni uburyo bwo gutwika, ni uburyo bwo gukora, kandi bikaza gutanga umusaruro mwiza. Nubwo abantu bamwe bagenda bavuga ati kubera iki umuntu yatubeshye, kubera iki byagenze gutya, ariko ni ku bastar kenshi hari igihe usanga hari nk'ibintu aba yakoze kugira ngo abone uko atwika. Rero turabashimiye abantu bakurikira CB Entertainment, turabashimiye ko mwakomeje gukurikira izi update twari tubu nizo twari dufite zo kubagezaho kwari kugira ngo tuba updating amakuru arimo aragenda avugwa hano mu Rwanda muri aka kanya. Rero ntago twabura mu gihe cyo kubasezera, ntago twabura kubibutsa gukora subscribe kuri channel ya CB Entertainment, gukora comment ku kiganiro wakunze, cyangwa se niba hari igitekerezo ufite ukaba watwandikira uciye muri comment, ngira ngo wabasha no gukora like cyangwa se share ku kiganiro wakunze, ukaba wagisharinga n'abandi bakaba bakibona, kugira ngo CB Entertainment dukomeze kugira umuryango mugari. CB Entertainment kandi ntabwo twakongera kubura kubibutsa yuko dufite uburyo dufotora abantu, turafotora amafoto meza cyane, amafoto asa neza ndetse kandi amafoto afite kalite nziza cyane. Ngira ngo ukeneye kuko tugufotora muri event yose, anniversaire, ubukwe, amanama, ibyo byose wakwegera CB Entertainment tukaba twagufasha. Ndetse kandi no ku muntu ukeneye video nuko, ndetse ntitwakongera kubura kwibutsa abantu kandi yuko dukora dukora sonorizasiyo ivuga neza cyane ku giciro kidahenze. Gana CB Entertainment, hamagariwe nimero yaho munsi ahasigaye. CB Entertainment tugufashe ibyo bintu. Rero CB Entertainment mwakoze gukomeza kubara natwe, kwari kubagezaho izo update. Rero ngaho CB Entertainment nakagaruka naho mukanye, murakoze.